Salut mes amis, bahaye ikaze mu kintu cyacu cy'uyu munsi. Nizere ko mumeze neza aho muri hose, buri wese ahari nizere ko birimo kugenda neza. Haba kuri video wagiye ubona, nizere ko hari ikintu bigenda bigufasha, kandi burya nanjye nibyo macaka cyane, bacaka ko nibonye video hari ikintu gusigira bitewe n'ikibazo ufite. Nka kuno hari ukuntu bashobora gusubiza ikibazo cy'umuntu ariko mu by'ukuri ntambwire ukuntu byagenze. Rero bashaka kumbwira ati narabikoze byagenze gutya na gutya, ubicishije muri comment. Burya ndabikunda cyane kandi nanjye biramotiva kuba navuga ati hari ikintu ndi gukora kandi hari umuntu kiri gufasha, kandi hari ahantu yavuye hari naho yageze. Burya biba byiza cyane. So rero guhaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, cyane guhaye ikaze kandi uzagaruke wowe, uzakomeza ugaruke wowe usica yacu bwa mbere, wowe ari ubwa mbere ugeze ku Mahumbezi TV, nguhaye ikaze cyane. Rero nta kindi kintu bisaba kugira ngo uzajye ubona videos ihise isohoka. Kanda subscribe, reba hasi urabona hano handitse subscribe, ubashe kuba wakanda kugira ngo byose birusheho kugenda neza. Videos zayisohoka uzajya tukugeraho neza nta kibazo. Ndagushimiye nawe wamaze gukanda subscribe, kandi nawe ndagushimiye nawe uhora ureba ama video yacu nubwo waba utarakanda subscribe. Ndagushimiye cyane. So rero wifuza kugeza iyi video ku zindi zawe, haba ku muntu ku giti cye cyangwa se ku magroupe bitewe n'ibyo muhuriyeho. Akenshi hari video ujya ubona ukavuga ati iyi video nayigize muri iyi groupe bitewe n'ibyo muhuriyeho. Hari video menshi agenda yigisha abantu cyangwa se n'inshuti zawe, ariko hari ibintu usaba ko bamenya bitewe na video umaze kubona. Ndagushimiye cyane wowe kuntu wabigenza. Rero wakanda share, reba hasi urabona handitse share, then wahita ubahanye link, then ibintu bishobora kugenda neza. So rero nguhaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Uyu munsi rero nateguriye ngiye kuvuga ku bijyanye n'uburiri nyine mu mibonano mpuzabitsina. Mu gihe abantu bari mu mibonano mpuzabitsina, amakosa 11 cyangwa se amakosa nyine abantu bakora mu gihe bari mu mibonano mpuzabitsina bayirimo hagati, amakosa dukora kandi mu by'ukuri twakayirinze. Nk'uko rero nzakomeza kubivuga cyangwa se nkomeje kubivuga, imibonano mpuzabitsina burya ni ikintu cy'ingenzi kandi dukwiye kwitaho. Imibonano mpuzabitsina nzakomeza nyigarukaho kuko ni ikintu cy'ingenzi cyane hagati y'abantu bashakanye. Hagati y'abantu bashakanye imibonano mpuzabitsina ni ikintu mwagakwiye kwitaho, kandi mukamenya uburyo ki muri buyikore neza kandi bitabangamiye buri umwe cyangwa se ku ruhande rwombi, kuko imibonano mpuzabitsina ikorwa n'abantu babiri kandi mwese muba mufite inshingano zo kuba mwayishimiramo. Rero ntabwo ari ngombwa ngo niba wowe uhoye gukora imibonano mpuzabitsina, akenshi sinzi ariko mvuze ku bagabo, akenshi ugasanga uhora ukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe, uhora wishima, uhora ugeze ibyishimo byawe ku ndunduro, uhora wishima pe. Ariko mu by'ukuri ntute kubaza ati umugore wawe ese bimeze bite, ese nanjye mbikora gute, najya mbikora gute kugira ngo wishime. Umubaze, menya ko byose atari wowe bigomba kujyaho gusa, nawe agomba kwishima. Nawe uri umugore, menya kuvuga ati nanjye ntago nishimye nyine ubimenye. Njye kubwira rero ni amakosa dukora mu by'ukuri mu gihe turi mu mibonano mpuzabitsina, mu gihe turimo hagati turimo kuyikora, kugira ngo rero byirinde, kugira ngo ushimishe umukunzi wawe, kugira ngo ushimishe uwo mwikora mu mibonano mpuzabitsina, kugira ngo wumve urukundo rwawe ruzamure, kugira ngo wumve ko ibintu byose birushaho kugenda neza, kugira ngo wumve ko wumvise inshingano zawe nk'umugore wagiye gushaka umugabo aricyo kikujyanye, kugira ngo wuzuze inshingano zawe nk'umugabo ugomba gukora imibonano mpuzabitsina neza, umugore wawe akaryoherwa. Aya makosa rero ngiye kubwira ugomba kuyirinda kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza. Kosa rya mbere rero ni ukudasomana mu gihe mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Kudasomana, mugasomana. Burya gusomana ni ikintu cy'ingenzi cyane kandi ni ikintu mwagakwiye gukora mu gihe mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Abenshi usanga babikora bagiye kuyitangira cyangwa se bagatanabireka, ariko mu by'ukuri yego mushobora gutuma mushobora kuba mukora posteri idatuma musomana, ariko mu by'ukuri niba hari posteri mugeze kugerageza inshuro imwe gusa mukabona birakunze, kuko akenshi burya nta posteri nge nkuko nabivuga, nta posteri zibaho ngo ni izi ngizi ngo gusa. Posteri ishobora kuba zibaho abantu benshi bagiye bahurira ko ni nyinshi namwe mwagenda mwihimbira. Nkuko rero mugenda muhimba posteri mukabona zirakunze, hari posteri mushobora guhimba mukabona mu by'ukuri gusomana birakunze. Burya ni ikintu cyiza cyane burya gusomana muri mu mibonano mpuzabitsina hagati burya ni ikintu cyiza cyane. Ikindi cyo nakubwira, kwirengagiza ibindi bice by'umubiri, ukita ko wowe ukareba ku gitsina gusa cyo muri imibonano mpuzabitsina, burya ntabwo ari ikintu cyiza cyane. Burya iryo naryo ni ikosa abantu benshi bagenda bakora. Niba ukora imibonano mpuzabitsina n'umuntu, wikita ku gitsina gusa, yego aho naho niho y'ingenzi, ariko mu by'ukuri menya ko aho siho hantu honyine umuntu abagira. Mwereka ko n'ibindi bice by'umubiri ubikunze, cyane nk'abagabo. Ereka umugore we ko ibice bindi ubikunze. Umugore afite ibindi bice, afite amabere, afite amatako, afite nyine ahandi hantu henshi, afite umukondo, afite n'ahantu henshi afite. So rero wikita gusa kuba wavuga ngo ngiye kwirengagiza ibindi bice by'umubiri gusa, ngo ngiye kureba ku gitsina cyiwe, ngo
ahubwo n'ibindi bice by'umubiri mwereka ko bikunze kandi mwereka ko byitayeho, kandi bizanatuma gukorera igikorwa neza nyine yumva yishimye, yumva ko nyine ari kumwe n'umuntu atari kwishisha, yumva ko ari kumwe n'umuntu wiwe, yumva ko ari kumwe n'umukunzi wiwe, kandi nawe akwihe wese abashe kuba yakwirekurira neza. Nawe uri umukobwa, simvuge ngo abasore gusa, nawe uri umukobwa bikore, cyangwa se uri umugore, nawe wikita ku gitsina cy'umugabo gusa, ujya ahubwo umenya ko afite n'ibindi bice bishobora kuba byamuzamurira ubushyuhe cyangwa se byamuzamurira ubushake, byose genda ubikoraho. Si igitsina gusa gisamurira umuntu ubushake. Kandi nanone tutirengagije ko abantu benshi baratandukanye. Hari umuntu ushobora kuba azamurirwa ubushake n'ahandi hantu bitewe n'uko utamuzi mutamenyeranye, ugasanga ukora ibintu bitazamura ubushake bwiwe. Ariko iyo umenyeranye n'umuntu, gerageza uburyo bwose ushoboye ubashe kuba wamukora ahantu hamuzamurira ubushake. Kandi utanahazi, nakubwira ko hamuhaza ntabwo ari ikosa, burya biba byiza cyane iyo mugiye gukora mpuzabitsina muziranye, uzi ngo uyu muntu mukoze ahantu ubushake bwe burazamuka, uyu muntu dukoze mpuzabitsina isaha iyi cyangwa se iminota iyi aba agenda kurangiza, cyangwa se nyine gutyo nyine, cyangwa se umugabo wanjye ayangiza amasaha, burya bikora. Ni byiza cyane gukora mpuzabitsina n'umuntu uzi kandi nyine wumva ko wisanzuyeho. Ikindi kintu nawe nakubwira, kumushyiraho ibiro byawe byose. Burya akenshi ahangana avuga nk'abagabo, wishira umugore waweho ibiro byawe byose. Niba mwakoze postere yandi yo kumujya hejuru, wimushyiraho ibiro byawe byose, wumve ko nyine ngo wamuguyeho, wumve n'iki kintu kimubangamiye, burya bizatuma atakwiha wese. Ahangana avuga wese, tuvuge urugero, ngiye ndakoresha ingero akenshi kuko niho uhita ubyumva. Nk'umugore ushaka gukora cya gikorwa tuvuge cyo kunyonga, umugore ushaka kunyongera mu gihe cy'imibonano. Rero niba umuri hejuru wamushyizeho ibiro byawe byose, wamuryamyeho ukagira ngo niwe wahindutse matera, ntabwo bijya bizagenda neza cyane. Oya, ahubwo gerageza ibyo byawe byose ko n'amaboko yawe akore, umuveho nyine umujyeho, ariko ntumushyire ibiro byawe byose ngo yumve ko hari ikintu kimubangamiye. Burya imibonano mpuzabitsina burya iba, cyangwa se umugore wawe agukorera neza bitewe n'uko wamwirekuriye, bitewe n'uko wumvishe ko nyine yirekuye. So rero niba ukora ibi bintu akumva ko umubangamiye, akumva ko hari ikintu kimuri hejuru, azabikora wumva atameze neza, azabikora avuga ati rangiza mbabarira ndikumva ndikuvunika. So rero umva rero ntabwo byagenda neza cyane. Gerageza ibishoboka byose rero ubikore neza, kandi wumve ko wamukuyeho ibiro byawe, wumve ko nyine utamuriho wese, mbese atari ukuntu wamuryamye, ntabwo ari wahindutse matera. Ikindi kintu nakubwira, kurangiza vuba cyangwa se kurangiza utinze. Menya neza, ese uyu muntu turi gukora mpuzabitsina wenda biragenda gute? Ese uyu muntu nawe mwiteho, ni cyane navugaga, mwiteho nawe uvuga ati uyu muntu ese warangije, ese byagenze gute, ese nakuryohereje, nabyo nyine ubyiteho. Ntiwite kuri wewe gusa uvuge ngo narangije ngo iki n'iki, ngo nyine ubwo nawe nyine ngo yarangije kandi utigeze ubibaza kandi utanabikubwiye. Oya, ahubwo ite kuvuga ati ngiye kurangiza, kandi ubimubwire. Buryo byo cyane iyo ubwiye umugore wawe ati ngiye kurangiza, ese nawe turangize. Buryo umugore ahita akubwira ati ngiye nta hantu ndagera, kugira ngo nawe ubashe kuba uhita umenya ukuntu uri bufunga amafere, ubashe nyine kumenya uburyo nawe uhagarika iki gikorwa, mukaza gukomeza nyine kugira ngo murangirize rimwe. Ikindi kintu nawe nakubwira, kutamenyesha uwo muri kumwe kugiye kurangiza. Nibyo navugaga, ugomba kumenyesha kugira ngo akubwire ngo ese buhagarika igikorwa, nanjye mbanze nyine ndangize, cyangwa se nanjye bize kugenda gutya na gutya. Kandi nawabwiye ko nkuko uri umugabo, mu bintu nanone bivura ko barangiza vuba, kuhagarika igikorwa nyine kumva ko ugiye kurangiza ukabihagaritse gatoya, ukajya winjizamo igitsina ukuramo, winjizamo ukuramo, burya birafasha cyane, bituma utangiza vuba nyine ngo upfubye, nabita ngo upfubye nyine uwo mukorana mpuzabitsina. Ikindi cyane nakubwira, gufata igikorwa nko gukina porno. Gufata igikorwa nko gukina porno burya ntabwo ari byiza cyane. Hari abantu benshi usanga yararebye porno, ukumva ko yanarebye porno, ukumva ko ibintu byo muri porno ugashaka kubizana ku mugore wawe, cyangwa ugashaka kubizana ku mugabo wawe. Oya, iyo ntabwo ari porno. Cyo ni igikorwa cy'abashakanye, ni igikorwa cy'urukundo muba muri gukora, ni igikorwa cyiza cyane, ntabwo ari porno. Akenshi muri porno bashami bikabya nkuru, cyangwa se ugasanga itangiriye hagati, ubu nyine bari gukora ibintu we ntabwo uzi ukuntu byatangiye, ntabwo nawe ugashaka kubishyira ku mugore wawe. Oya, icyo ngicyo umenye ko ntabwo ari porno, ntabwo ari iki, cyangwa se n'amaposteri ya porno ugasanga ushaka kuyazana ku mugore wawe. Umugore wawe ntabwo ugiye kumukinisha porno. Oya, menya ko ari umugore wawe, kandi umenya ko hari uko ugomba kumutwara bitandukanye n'ibyo wabonye muri porno. Ntubone muri porno rero ushaka kubizana
ku mugore wawe, kuko babandi burya buri muntu arihariye. Niba muri prono bashimishwa no kuba yakorerwa inyuma cyangwa se imbere, umugore wese ibyo bimushimisha bishobora kumushimisha icyarimwe. So rero ntabwo bizi cyangwa se umugabo wawe muzana prono, ibyo wabonye muri prono ntabwo icyo ngicyo, bibutsa ko ari igikorwa cy'abashakanye, igikorwa cy'urukundo mukora kandi mwishimanye hagati yanyu. Babikora nk'akazi, mwebwe ntabwo ari akazi, mubikora kugira ngo mwishimane. Ikindi cyane nakubwira, guceceka ntugaragaza amarangamutima, amasantima, ntugaragaze santima mu gihe muri mitwe mpuzabitsina, ntabwo ari ikintu cyiza cyane. Niba wishimye ishime, niba uri kumva uri kubabara nyine, ariko akenshi nk'uko tubizi abantu benshi barishima, biba byiza cyane. Ahangaha rero kugaragaza amasantima ngaruka no ku gikorwa cyo kuba mwasomana. Gusomana rero mushobora kuba mwashaka uburyo ki mubikoramo, nyine ugomba kuba nyine uzi umuntu ukorana mpuzabitsina, uyu muntu yishima ku rwego rungana iki, iyo yishimye akora iki. Ashobora kwishima akanakuruma, ugasanga aragukomerekeje bitewe n'uko yishimye cyane, nyine ariko kwishima kwe nyine yumva yishimye mu gihe muri gusomana kumva arakurumye. Rero ahangaha bisaba ubukorana mpuzabitsina n'umuntu uzi kandi nyine amaze kubona. Niba mukorana mpuzabitsina n'umuntu inshuro zirenze nk'ebyiri, ni byiza ko utangira kumumenyera, utangira kwiga umubiri we, utangira kwiga buri kimwe kijyanye n'impuzabitsina, n'ikimushimisha n'ikimubabaza, n'uburyo ki nyine yishima, n'uko agaragaza amarangamutima, amasantima yiwe. So rero muri igikorwa cy'impuzabitsina garagaza amasantima yawe, burya bifasha cyane no mukora impuzabitsina, burya bituma amenya ko yakuryohereje, ibintu bikarushaho kugenda neza. Ikindi cyane nakubwira, kubikora nkaho uri imashini, ugakora impuzabitsina kenshi nyine ukabikora cyane. Oya, gerageza ubushoboka byose nyine wumve ko hari n'igihe kicamo mwishimanye, muri kubwirana utugambo twiza. Wikora gusa nta kintu uri kuvuga, uri gukora gusa kugira ngo urangize. Oya. Ikindi cyane nakubwira, kubeshya ko warangije kandi utarangije. Aho ngaho akenshi ni ku bagore, kuko abagabo ntabwo byashoboka. Umugabo ntabwo ashobora kubeshya ko yarangije kandi utarangije, ko bigaragarira ijisho. Umugore rero niba ubasha kubeshya ko warangije kandi utarangije, umenya ko nawe birakwica kandi bigusigira umunabi. Niba uri umugore wikemera ko umugabo akuva hejuru utarangije, ntabwo ari ikintu cyiza. So gutera urwenya ku myanya myibarukiro yo mukora mpuzabitsina, ngo igitsina cyawe kimeze gutya na gutya, oya, ntabwo babikunda. Ibyo bintu ntabwo ari ibyo. Menya niba ushaka no hari ukuntu ubishaka kubimurikira, ariko menya ngo ndabimubwira muhe mwanya, ndabitangira gute, ndabigenza gute kugira ngo abashe kuba yabyumva. So rero gutera urwenya nk'urunguru ntabwo ari byiza. Ikindi kintu nawe aricyo nanasozerezaho, kuba wafata umwanya cyangwa se kuba wafata umwanya muri mpuzabitsina ugatangira kugereranya uwo mwakoze mpuzabitsina mbere n'uwo muri kubikora ubu ngubu. Ati sha usko wa wundi byagendaga gutya na gutya. Hari abantu babikora, impamvu zo nuko nzi ko abantu babikora, ugasanga kugereranya abantu mu gihe muri mpuzabitsina ntabwo ari ikintu cyiza cyane. Menya ko niba umwanya ari uwo nguwo, nyine wishaka kuzana ibindi byahise byarahise, kandi bituma anamenya ko we atari kukuryohereza, bituma anamenya akakwihisha ntanakwihe wese. Burya biba byiza cyane, bibi cyane. Biba byiza cyane rero iyo ufashe umwanya wawe ukawuha wa wundi, kuva ko ari we muntu muri kumwe mu gikorwa, burya birashimisha cyane, kandi nawe bituma kwiha neza, akumva nyine kuri uwe muri uwo mwanya nta wundi muntu. So rero ndabashimiye cyane mwakurikiranye video, mbibutsa ko mwari kumwe nanjye Sere Mupenzi Lisi. Hari ikibazo cyangwa se igitekerezo wifuza kutugezaho, wabicisha muri comment hasi kugira ngo byose birusheho kugenda neza. Bye bye, ndabakunda cyane, nawe ubutaha.